ibyiringiro by'ubwiza ndatuje ndatunganiwe Yesu Yesu muri njye ibyiringiro by'ubwiza ndatuje ndatunganiwe Yesu Yesu muri njye ibyiringiro by'ubwiza ndatuje ndatunganiwe ndahiriwe ndahiriwe kuko ndi umwana w'Imana ateka nzacirwaho Yesu Yesu muri njye ibyiringiro by'ubwiza ndatuje ndatunganiwe ndahiriwe ndahiriwe kuko ndi umwana w'Imana nateka nzacirwaho ndahiriwe ndahiriwe kuko ndi umwana w'Imana nateka nzacirwaho ndahiriwe ndahiriwe kuko ndi umwana w'Imana nateka nzacirwaho. Umva rero ukabura aho hantu undi muntu akaza akakubwira za karande n'inyatsi n'imivumo n'uburyo burindwi bwo kuba wakira uburyo bwagufasha kuva aho hantu muri izo karande z'iwanyu, uburyo bw'amasengesho nka burindwi cyangwa butanu wakora kugira ngo wihumanure. Urumva rero muri Adamu wa mbere harimo ubuhanzi bwinshi cyane. Hari ikintu bavuze kuri radiyo mu gitondo numvise kabiri cy'ukuntu no gusaba kwaje mu mwana w'umuntu nako kwari gufite ubusembe. Urumva mbere umwana w'umuntu ntiyasengaga, ahubwo yarabaye ubuzima bunyuzwe n'Imana yamugize cyo mbere yo gucumura. Yarabayeho n'ubuzima Imana yarabaye ubuzima bunyuzwe n'Imana yamugize kuba cyo, kandi nta kindi kintu yifuzaga kiri hirya y'Imana yamuhaye. Noneho mu gucumura, mu kurya kuri cya kibuto kimenyesha ikibi n'icyiza, muri cya kibi n'icyiza harimo yuko daboro yamenye yuko yatandukanye n'Imana. Noneho mu cyiza cya Satani hakomokamo ikindi kintu cyo kwifuza kugarurirwa bwa bushake, ariko kidafite perfection, ofite kidafite umwuzuro wo kumugeza kuri icyo ashaka. Urumva haza pirate rero umuntu nako karasisi katangiye. Umuntu akajya ashaka gusenga, ashaka kugera kugarura ibihe byacu n'Imana, ashaka kugira ngo uzane presence y'Imana. Ngo twagakwiye kuba twatangiye twiza bene data, sinzi aho waraye, sinzi ibyo wahuye nabyo mu cyumweru, haguruka ku maguru yawe, dutangire tugire duhamagara umwuka wera. Mwuka wera manuka imitima yacikire, abamama baragukeneye ubwo barize, abapapa baragukeneye ubwo barize. Tukaba muri urwo tukava aho ngaho nyine ngo noneho ukibaza, urumva ubwo buhanzi, icyo cyiza cyo muri Adamu gikreye ubuhanzi bwo kumva yuko hari amahoro makeya ushobora kubona ako kanya, kandi ukongera ukaza kubisubiramo bya bindi n'ubundi. Noneho ukibaza izi vaye zo guhora uri muri mbabarira idahinduka. Noneho ukibaza icyo kintu ubwira kidashoboye kuba cyakemura ikibazo burundu, kandi nta n'ibyiringiro kiguhaye yuko bizakemuka. Nta n'ibyiringiro kiguhaye yuko bizakemuka. Ni ukuvuga ngo
ni ubuzima nawe utazi igihe buzarangira. Niyo mpamvu umuntu umubwira ngo none se ubupfuye wajyayo, ngo nyine uramutse ukora icyaha noneho warangiza wenda imodoka ikakwanura ako kanya wajya hehe? Ubundi ngo nyine ngo nabanza nkiza, none se utabonye umwanya wo kwiza narimbuka. Urumva kandi deja urupfu ni ikintu cyiza kitaguteguje. Noneho izo zambabarira nazo ni imbabarira ziza kuko waziteguye. None se ubwo niruza rutaguteguje, imbabarira yawe izagwamo neza muri cyaha. Niho rero usanga umuntu ahorana ntuza toma yo kuvuga ngo ariko si ubu bizagenda byiza, bizagenda umuntu agahorana ku kantu ko kwibaza umupfuye, icyifuzo cyo gusaba iherezo ryiza. Rero ni ukuri muri Kristo turatuje, niwe byiringiro by'ubwiza, turatuje turatunganye. Uzi kuririmba imbere y'abantu icyo kintu cy'uko ntacyo ubuze muri Kristo. Mwayandi twaririmbaga ngo yaranyuze, yanyuze umutima wanjye, ubu nduzuye, nuzuye kubaho, ntacyo mbuze muri we, mfitemo byose. Muravuga n'ibyo ibintu mvuga noneho kubera ko ari amaso yabo ari amaso y'isi, baratangira kubibarira mu mafaranga no mu bintu. Kubera iki? Umuntu yatewemo icyo kintu nyine, icyo kintu cyo gutandukana n'Imana, hakaza indi sura y'Imana. Akandi kantu kamfashije nk'akantu ni ukuntu Satani yajyanye ku gasongero nagatekerejeho ndumirwa n'ukuri. Ku gasongero k'urusengero niho yagiye kumwerekera iby'isi. Ibintu birakomeye cyane kandi koko noneho yahinduye strategy, ntabwo akijya ku gasongero ahubwo yinjira indani agatutse, akaba ariho noneho nakwereka ibizo n'ibitaje n'undamya kabisa byose ndabiguha. N'umuhanuzi akaza akabihamya ukuntu ubonye vewiti kandi ndakwimuye hariya hantu uba ndakwimuye, Imana irakwimuye kujyanye mu cyiciro cya gatatu hariya muri Nyarutarama. Noneho konfirmation yawe cyangwa kwemeza kwawe kukaba amen. Satani akabageze ku cyo yashakaga abwira Yesu, nundamye. Ni ukuvuga ngo harimo akantu koko Yesu yagombaga gushyiraho igikumwe. Yashakaga ko ashyiraho igikumwe, ashyiraho amen. Rero uyu munsi we yarabarangije kuko bazishyiraho buri munsi. Amen, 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 mukozi w'Imana, amen, ndabyakiriye. Noneho ukaba winjiye mu isi yo kuramya. Nguko uko rero abantu hano hanze bapfuye, ukaba winjiye muri nundamya ndaguha, kandi ukamuramya ko kakabiguha. Ibyo bizo hari igihe kabisa baguhanurira ukabibona, n'ibyo bimodoka ukabibona, ariko abantu muri wowe hakabamo konda, hakabamo konda n'umwuka udashobora kuwibaza. Umutima wawe ushaka ariko akabamo konda, kuko Imana ntabwo iri muri materiyeri. Kuko materiyeri nazo burya zazanywe n'ikibi. Sinibaza ko Imana muri Edeni ntiyigeze yubakira abantu amazu, ntiyigeze ishyiramo n'amamodokari. Yari yarashyizemo ubuzima butandukanye n'uko tubahawe uyu munsi. Rero ikibi cyaje cyokoza buri kintu cyose, kijya mu bintu byose, kijya no mu mitekerereze y'umuntu. Niyo mpamvu ubushitani bwa mbere ni umuntu. Ni nacyo Satani yateye mu muntu, kwimika Imana yindi, izi ibyo byiza, izi n'ibyo bibi, izi kwambariza Imana mu cyiza cy'ikibi,
ikaba izi no kwibuza ikibi cyo mu kibi. So turahiriwe rero yuko twasobanukiwe iryo banga riduhesha amahoro, amahoro atuma uryama nta stress, ukabyuka nta stress, ibintu biriho bitariho uri sawa muri Kristo, mambo ni sawa sawa. Hari undi mutwara aririmbaga nyuma nayitekerejeho numva abisobanura iyo aririmba ngo Yesu akoranzi mambo ni sawa sawa. Ayo mambo yuko akamodoka kabonetse cyangwa wariye ejo se nubibura bizaba ari sawa sawa. No kuvuga ngo Yesu ntago azaba akiri ntago azaba akiri indani, azaba yimukiye ahandi, kuko icyemezo kigaragaza ko Yesu ari muri wowe nuko ibyo bintu bihari. Niyo mpamvu ushima Imana ati Mana ndashima Imana yuko nari maze iminsi ndi mu bushomeri, Imana ikaba yampaye akazi. Icyo kikaba kigaragaza yuko rero Imana yumvishe gusenga kwawe. Ni ukuvuga ngo rero nubibura izaba iri ahandi itari yagiye yasohotse. So tugeze rero mu mwanya mwiza wo kwakira abashyitsi. Reka sawa pasiteri adufashe muri icyo gikorwa cyo kwakira abashyitsi hano kugira ngo tugendane tuziranye, twiyumvemo umudendezo. Haleluya. Amina. Bamaze kutubwira amagambo akomeye yoroshye ku muntu cyangwa se yumvikana ku muntu, ariko ku mwuka uri mu mwuka we abasha kuyakira no kuyashyikira neza. Kuko ubundi intego ya Satani kugira ngo yimure Imana mu muntu ni ukubanza kukwereka kwanza ibifatika, ibanza kuguha ibifatika ibigaragara. Noneho rero kuko nawe ariho kamere zacu ziteye cyangwa ziteretse, niho dushaka kwakira. Ariko Imana ishimwe ko yatugiriye neza kuduhishurira iryo banga kugira ngo tumenye neza icyo Imana yashakaga ku muntu. Kuko Imana icyo yashakaga ku muntu ari ukugira ngo igaragare n'Imana, umuntu nawe abone ko ari we nyine. Kuko aho yamuteretse aho yashakaga ni naho umuntu agombaga kuba. Ariko kubw'umwanzi Satani ntabwo byakunze, byabaye ngombwa ko umuntu yimura Imana agashaka nawe kwiyimura. Ariko Imana ishimwe ko ikiri ku ngoma, kuko yaducunguje amaraso ya Yesu, natwe tukitwa bene Imana, kongera ikatugarura muri bwa busabane bwayo, nayo tukaba muri Imana y'abicyubahiro. Turabasuhuza mu izina rya Yesu, mbasuhuzanya ijambo riri hano mu Baroma igice cya gatatu umurongo wa 17 na 18. Inzira y'amahoro ni barakayimenya, kubaha Imana ni kuri imbere yabo. Aya ni amagambo Pawulo yavugaga ayabwira bene wabo, ndetse nabo bari bafite kuvuga Imana, cyangwa se bavugaga ko bazi Imana bishingikirije ku mategeko, kuko bashakaga kurwana bubahiriza amategeko. Ariko kubahiriza amategeko ntabwo byari byakabahishije amahoro nyakuri, kuko ntibari bakakiriye, ntibari bafite Kristo, kuko ariwe bagombaga kubaha amahoro. Noneho bakarwana bagaragaza gukiranuka kwabo, ariko Pawulo akabereka ko uko gukiranuka kwabo ntacyo kumaze usibye gutunga Kristo. Amina. Ku murongo wa 19 arabigaragaza neza. Umurongo wa 19 aravuga ngo tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe, kandi abari mu isi bose basindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Kucyo ariho arabereka yuko amategeko nubwo ariho, nubwo bitwaza amategeko ngo barayakiranukamo, arababwira ntabwo ari abakiranutsi. Amategeko arabwira abantu batwarwa nayo,
kandi nubwo bababwira aragira ngo nibona yavuga akanwa kabo kose kagere gute kazibwe kuko bayananiwe. Nubwo agashaka kubereka icyabahesha amahoro, agashaka kubereka icyatuma bemerwa n'Imana. Nta kindi rero gituma Imana yemera umuntu usibye gutunga Kristo mu mitima yacu. Kumutunga gute? Kumutunga kuko hari icyo twakora kugira ngo Kristo tumutunge? Oya, ntabwo ari byo. Kristo kubw'urukundo yadukunze, kubw'uko Imana yadukunze, ibigambirira tutayigishije inama kuva kera kose umuntu ataranaremwa n'isi itararemwa, itanga Yesu nk'igitambo kugira ngo izabane n'umuntu. Nuko yazi ko igihe cy'umworera uzaba uri hagati y'umuntu n'Imana, Imana izongera kwishakira uburyo kizagirana ubusabane n'umuntu. Rero nuko gutegura Yesu, ubwo bari hariya rero bari bataramenya amahoro ahashakirwa. Amahoro ashakirwa rero muri Kristo. Kwimika Kristo, ukamanika amaboko nk'uwaguzwe, ukamanika amaboko nk'aho wowe uri umugurano. Erega gutsindishirizwa ni ukugurwa. Gutsindishirizwa ni ukugurwa. Twaratsindishirijwe, tumaze gutsindishirizwa, udutsindishiriza tuvuga ati mwigende. Ubu rero turaba Kristo. Haleluya. Turaba Kristo, ntabwo turaba ikintu icyo cyose, cyangwa ntabwo twitirirwa bene Mana kubw'ibyo twakora, kubw'icyo wakwitwa cyo. Twitirirwa bene Mana kuko Imana yabishatse. Twitirirwa abana b'Imana kuko Imana yadukunze, ikoresha ijambo ryayo gusa. Icyo yejeje kirezwa, icyo ikivuze ngo kiranduye kikaba cyanduye. Ijambo ryayo gusa rirahagije gukora icyo ishaka. Haleluya. Imana ishimwe. Twari kubasuhuza kandi bakira mu kandi tuza gutandukana saa 5:30. Ndabanerekeje abantu bagize ibyago tugiye gutabara. Muraza kubona amagusa hano ngenda, ntabwo tuba turi kumwe. Gasubiza Pastor Jean. Ishimwe. Uramukije mwese mu izina rya Yesu. Igitondo cyiza kuri buri wese. Ni umunsi mushya, umunsi mwiza, umunsi Imana yashimye ko duhura, tugahura kandi duhuje. Kuko hano ntawe upfa kuza. Umuntu uza aha ngaha ni wagize icyo yumva. Icyo yumvise rero nicyo kimuzana aha ngaha. Kandi yaje aha ngaha aza nyine urumva ko aza yiteguye n'ubundi kumva. Kuko ijambo ry'Imana uko duhora tubivuga mu bwiriza 4:17 ngo tuzi imbere y'Imana tuzanywe no kumva aho kugira ngo tugire dutanga ibitambo by'abapfapfa. Imana rero ni nziza. Imana yaduhaye agakiza k'ubuntu, ariko kandi ikaduha n'ijambo ryayo kugira ngo iryo jambo riturerere muri ako gakiza. Yemamya yuko abakijijwe ari benshi hano hanze kabisa, mu madini atandukanye harimo abakizwa benshi, ariko kandi bafite ikibazo kubera yuko abarezi babo bari kubagaburira ibiryo bitajyanye na kamere yabo. Kuko iyo dukijijwe tuba tubonye kamere nshya, kuko tuba dufatanije kamere n'Imana iyo itubyaye ubwa kabiri. Tekereza rero kuba umuntu afite kamere y'ubumana noneho agatangira kugaburirwa ibindi bintu bya kamere utamenya ibyo ari byo. Yaba byari n'iby'umubiri wenda twavuga ngo hari ukuntu biri kubaka umubiri, hari ibindi rero bitubaka, ari umwuka n'ibiwubaka, ari n'umubiri ntibiwubaka. Urumva rero icyo ni ikibazo kabisa, ariko Imana ishimwe kubera yuko icya mbere yaradukishije.
ariko imaze kudukiza iduha noneho n'ijambo ryayo rimwe ryatubyaye kugira ngo abe ari ryo riturera, turerwe n'ijambo, dukurire mu ijambo, noneho agakiza kacu gasohorere mu ijambo. Niyo mpamvu duterana dutya, duteranira ahangaha kugira ngo dusangire bya byo kurya by'umwuka ari ryo jambo ry'Imana. Birababaje rero usibye ko hano nyine bitahaba, ariko nk'uko umuyobozi wa gahunda yaraduha urugero rwa ka karirimbo kavuga neza ukuntu umuntu anezerewe, ukuntu atuje, ukuntu ari amahoro, ariko kandi yewe nta n'urupfu cyangwa nta teka rizacirwa kuri muri Kristo Yesu wese. Yamara kubiririmba gutyo mu kanya bakamwatuza ati ngwino uvuge neza ibyo warayemo, ibyo wakoze. Bo turareba tugacumura, twagira ngiye tugacumura. Noneho urabona ubu ngubu ni umwanya wo kwiyeza. Bava mu kwiyeza mugahamagara umwuka wera. Amara guhamagara umwuka wera, noneho mugatangira kwamagana imyuka mibi, mutangira guhangana na Satani. Ubwo hari abafashe inguni bacunze ko aho bamwirukaniye wenda ashobora guca hirya akagaruka. Ibyo byose bikubujije amahoro, bikubujije umutekano, mbese nawe ubwawe uri kuvuga ibintu utazi. Rero icyo ni ikibazo kabisa. Rero dukwiriye gushimira Imana duhuye dutya kandi duhuje, tuzi ikituzanye kabisa, tugashimira Imana, tugaserebura. Hano tuba tuje guserebura nta kindi, kuririmba intsinzi, ukaririmbishwa n'umunezero, ukagaragaza ibyiringiro ufite, mwene so nawe agasubizwamo intege, ugati kweri mbonye bene data. Kuzi kuba mu bintu by'akavuyo utazi aho biva n'aho bijya. Imana ishimwe rero ubwa buri wese uri aha ngaha. Abarezi twari tubaherutse, none dore turabona. Imana ishimwe kuko hari abantu nyine twari duherutse, Madame Jean Paul ntabwo twari tubaherutse ariko turi kumwe. Abandi baje ariko bwa mbere reka tubakire nabo kugira ngo nabo biyumvemo mu mudendezo, kuko hano tugiye gusangira. Nta kwifata, uri muri bene so. Niba uje aha ngaha ukaba uzi ikikuzanye, ukaba ufite umutima wo gufashwa n'ijambo rya Kristo, ubwo no gufasha nabyo rero urabyemerera. Niba uje bwa mbere haguruka tukwakire, ni umwanya wo kwakirana. Abaje none niba haguruka tubakire, Imana ibahe umugisha. Twibwire gusa naho muturutse, amazina yanyu naho muturutse, ubundi tubakire. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Ni umwana w'Imana. Rero rushimwe. Ni umwana w'Imana, ni umukozi w'Imana. Amina. Aho nturutse, sinjya kuvuga ngo nturutse mu itorero runaka cyangwa ibintu. Itorero ryanjye rya mbere ni umutima wanjye n'urugo rwanjye. Ahanje kugira sabane namwe nkuko nanjye n'ahandi ngasabana n'abandi. Kubera ko iminsi yatambutse yari iminsi y'imirimo, mwese ajya gukorera ashaka kugira abone umusaruro bimutunga. Ku cyumweru n'umunsi w'ubusabane, uganira, tukaririmba, tugahimbagwa, izina ry'Imana rigashyirwa hejuru. Ndashimira Imana rero kugira ngo byavuze aha ngaha, ni ukuri ndishimiye kubera ko guterana nta gutoranya kurimo. Bivuze ngo turi abana b'Imana twese. Ijambo ry'Imana nkunda cyane riri muri Yohana wa mbere 3:6-8. Yesu ni urukundo. Turabana be, tugomba kuba nkawe, tugasakaza urukundo hose. Muri Matayo 24:19 baravuga ngo
twiragira amahanga yose musakaza ubutumwa bwiza bwe mwamagana ibibi mushyira ukuri nanjye rero ibintu dusabira ntabwo mvuze menshi kugira ngo mubeho mu bwiza bw'Imana kandi n'abandi mubahe hose aho muzajya hose Imana ishimwe. amen. Inyuma yawe ngaho Yitwa Maniragaba Jean d'Amour. Maniragaba Jean d'Amour. Ubwo naturutse ndavuga itorero. Aho waturutse ubusanzwe ushaka kutubwira n'izina ry'umugore wawe. Turutse muri Anglikani. Uravuze ndi nzakongera ndebe Urakoze cyane. Amen. Haleluya. Amen. Izina yanjye ni Rugamba Cedric. Nanjye ndi umukristo. Bishimiye guterana namwe haje n'ubutagabukabura. N'ibindi mazi hano. Linda. Rugamba Cedric ni umwana wa mushiki wanjye. Amen. unyemere ngiye mbanza usome Ariko egera hino zana iyo Bibiliya yawe hano. Uyu mwene data ataravuga reka mbanze mvugeho gatoya ko uyu nguyu mwene data tumaze imyaka tumenyanye kandi ahantu twamenyaniye ni ahantu muzi namwe mwese mwumva hitwa kuri Bahanayime cyangwa se kuri Good News cyangwa kuri IYF. Pastor Blaise we muramuzi cyane kuri radio. Mwene data rero nawe twamenyaniye hariya. Hamaze imyaka uyu ni umumisiyoneri mubona gutya. Ni umumisiyoneri. Ariko hari ijambo ryamuniganiyemo aravuga ati wapi nanjye amaherezo nzibohoza tu. reka tuzisome Roma igice cya mbere asoma ngo 16 na 17 aravuga ngo ariko ubutumwa bwiza ntimukoze isoni ko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa bereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki ko muri bwo harimo gukiranuka kuva ku Mana kwishurirwa bishwa no kwizera bagakomezwa nako kuko byanditswe ngo ukiranuka azoshwa no kwizera. Haleluya. Amen. Yitwa Tadeyo Ikimana Ishaka. Tadeyo Ikimana Ishaka. Kuko pasiteri yabivuze mu by'ukuri uziranye kuva kera cyane nko mu 2008 icyo gihe twari kuri IOF cyangwa se kuri Mahanayimu. Mu by'ukuri natangiye kumva ubutumwa bwiza 2007 ariko bitewe n'uko niyumvaga cyangwa se n'ibyo numvaga mu mutima wanjye ntabwo naje guhita mbwakira byantwaye nk'imyaka 2 kugira ngo bashe kubwakira. Wenda mwe muri abanyamahirwe murabwumva kuri radiyo icyo gihe nta ntabwo twabwumvaga wongeraga kugabiza ukumva bitabaho ukumva reka asa umuntu ashaka kubyumva. Rero umunsi turabanyamugisha mu gatandatu ku ijambo ry'Imana iyo tukaza twanaterana mu by'ukuri ni ibintu birebire cyane. Gusa ndashaka gutwara akanya ariko sinzi mu by'ukuri navukiye mu muryango w'abakristo. Ndashaka kubabwira uburyo kimwe gakiza n'uburyo mbona ahangaha aka kanya kuvuga ngo hari inzira ndende. Mu by'ukuri navukiye mu muryango w'abakristo iwacu bari muri katolike aho basengera n'isaha kandi baracyarimo. Mu by'ukuri nakuze numva yuko nigishwa ko ngomba kubahiriza n'amategeko y'Imana no kugira ngo umwana w'Imana ari uko ngomba kubahiriza byose.
ariko mu by'ukuri nareba uburyo kingerageza ngajya gusaba penitence buri munsi nkabona ibintu ntabwo bikunda cyavuga ndakunda ibintu birashoboka ntashobora kuriza amategeko y'Imana kandi mbona nta n'umuntu n'umwe basha kubahiriza. Noneho ari ikintu kimwe cyaje gutuma iby'Imana bivamo burundu nsa nk'ubishyira ku ruhande njya kumva ko nta n'Imana ibaho ari ibintu baba batubeshya gusa. Iwacu murabizi nko kuri paruwasi ubundi haba hari abapadiri babiri, hari umutoya n'umukuru. Igihe cyarabaye noneho batangira kujya barwana, umukuru agashwana n'umutoya kugeza aho umutoya yaje kwigendera arahunga aramuhunga. Hanyuma igihe umukuru asigaye nawe nk'ayo agakoze nyine umurimo bisanzwe nawe atangira kugurisha imitungo imwe ya paruwasi. Inkuru iza kwamamara cyane imenyekana. Noneho icyo kintu se tubwira ko tutazacumura tukajya imbere yiwe tukajya gusaba imbabazi kutubwira ko afite ububasha tugeza ku Mana, none we niba utakora icyaha none yacumuye kandi abantu bose babimenye Imana ibaho. Binyuze muri icyo kintu rero mu by'ukuri nagize ikibazo kutavuga nti ibintu byose ni ukubeshya, nta Mana ibaho, ibyo gusenga nabyihura mbishyira hasi gusa nagenda nyine nk'abandi nk'urubyiruko nkagenda nkurikira abandi gutyo gusa kuvuga ngo sinshaka kwicara mu rugo abashaka kwicara mu rugo nkagenda gutyo gusa, ariko mu by'ukuri nta intention cyangwa se nta kindi kintu mfite kindi cyo kubona nkurikiye. Hanyuma mu by'ukuri mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi niho watangiye kumva ubutumwa bwiza nk'uko nabivuze. Hanyuma nkomeza kumva ubutumwa bwiza ariko sinabasha kubwakira kubera ko numvaga n'ubundi byose ari ukubeshya, ari ibintu abantu bagenda bihimbira. Ariko mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda mu by'ukuri niho nabasha kwakira ijambo ry'Imana muri njyewe, mbasha gusobanukirwa uburyo ki nakiriye agakiza bitavuye mu byo nakora, bitavuye mu mategeko, yewe nta n'ikintu nabasha gukora usibye ubuntu bw'Imana bwonyine gusa n'amaraso ya Yesu Kristo yonyine gusa mvugisha ibyaha byanjye. Hanyuma rero maze kwakira ubutumwa bwiza mu by'ukuri Imana yaje kumpa umutima kubona aho kuvuga ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza. Mu by'ukuri naje kugira umutima njya mu ishuri rya misiyoneri niga ibijyanye n'ubutumwa bwiza, rimazemo imyaka 4 n'imwe nziraburaho amezi 2. Ariko mu by'ukuri pasiteri yavuze ati hanze aha ngaha hari abafite ubutumwa bwiza, ariko ni ibiki bagaburira abo bantu bamaze kwakira ubwo butumwa bwiza. Mu by'ukuri abantu benshi bavuga ubutumwa bwiza kuko ku munwa ariko cyangwa se abandi bakabyigisha, ariko ugasanga babyigisha bakurikije bafite inyungu zabo zishe ku bandi. Ariko ubutumwa bwiza ariko nubwo yaje yiyorosha ikintu cy'ubutumwa bwiza afite indi nyungu ashaka, ugasanga iyo nyungu ari gushaka muri we ntawe urazakoresha usibye wowe washaka kugira ngo mufatanye, ahubwo washaka kugira igikoresho cyo kugira ngo we agere kuri ya ntego yiwe hanyuma we ugume gutyo gusa. Mu by'ukuri ubwo nakomeza kureba ibyo ndimo ntabwo bigeze binshimisha na gatoya kubera ko ubutumwa bwiza ni ikintu umuntu agomba kubaho ahotse umutima, ugakora umurimo w'Imana ubohotse nta kintu mba kikujena. Ubu ni umurimo wundi Imana ishaka, ni nacyo kintu ntabasha gukora umurimo mu by'ukuri. Ariko ntabwo ushobora gukora umurimo w'Imana mu gihe ukiri mu buto bw'umuntu akweshya ngo ukorere Imana, sibyo? Hari ukuntu burya umuntu aza akakubeshya akwereka ko murakorera Imana kandi mu by'ukuri afite izindi nyungu ze ku ruhande we ushaka gushyiramo, ukabana n'umuntu n'iki umuruhira, kandi urimo uramuruhira ntabwo Imana ukorera, ahubwo urimo uraruhira umuntu wo kwibwira ko Imana uri gukorera. Rero mu by'ukuri ubwo nagiye mbona ibyo ngibyo ntabwo byize binshimisha. Naraje nganira na pasiteri mu by'ukuri umukobwa wa Rasimeza arambwira ati gukora umuntu w'Imana rwose ubohotse nta kibazo, icyo nicyo Imana ishaka umuntu wayo cyangwa se umukozi w'Imana. Rero nakomeje kujya numva nakunda kumva ibiganiro cyane, ngakurikirana n'amateraniro kuri YouTube. Hari mu by'ukuri ubusabane baba mwahangaha mwishimye munezerewe, hasi bene data ni gute ushobora kwishima kuriya, ushobora kuba nezerewe kuriya. Ngiye uvuga ngo umukozi w'Imana nyirizina cyangwa nishimye icyo kintu mu by'ukuri nakoze ku gitekerezo cyane bagiye ntabwo mu by'ukuri wenda hari byinshi niza, ariko icyo n'Imana ashatse kunyigisha, icyo n'Imana ashatse kunyigisha nubwo byose byagiye biba, ariko shima Imana uyu munsi yari mbashije kandi agazangaha
kuko rero yampamagaye n'ubundi nigira ko izakomeza kumukoresha mu by'ukuri ubundi ngakomeza gukora umurimo wayo tugafatanya nk'uko aha twese duhari ubutumwa bwiza twakiriye mu by'ukuri cy'agaciro kuvuga ngo tugomba kugarura izindi ntama zasomye kugira ngo natwe nazo mu by'ukuri zibashe kwakira kera twe mu madini twabwirwaga ibintu byinshi ibyo tugomba gukora ibyo tugomba gukora kugira ngo tubone ijuru tukabaho turushye tunaniwe tugize gute ariko ibyo dukora ubu ngubu tubikoreshwa n'ubuntu bw'Imana bwonyine gusa ubuntu bw'Imana nibwo bubasha kuduha imbaraga zo gukora n'ubundi umurimo wayo burashima Imana cyane mu by'ukuri umunyakira ngaha ndishimye mu by'ukuri twese mudashobora kumva muri njyewe ubwo tuzakomeza gusangira mu by'ukuri kandi namwe nabonye muri ahantu mwishimye munezerewe duhuje umutima umwe n'ibyo ndashima Imana cyane murakoze cyane ya isashimwe Amen. nk'uko nabivugaga hariho abantu bamwe n'inzirakarengane hari abantu bishwe na bwaki murayizi hafi hari abantu batazi bwaki utarabaye muri Kongo ntiwamenya indwara y'inzara indwara y'inzara usanga abana b'Imana barwaye bwaki mu mwuka mirire mibi kandi ntugire ngo umuntu urwara bwaki ni uko aba atarya abarya ariko arya nabi arya ibidafite intungamubiri iki kintu muracyumva neza nta vitamine nta poroteyine ibi bintu biri aho gusa nyamara ararya natwe rero mu madini twararyaga sibyo twarariye we twarariye biratinda amasemineri ya buri munsi kandi wibuka tukiri muri Rema no muri Sepe semineri za buri munsi abakozi b'Imana nta munsi w'ubusa Mana mu cyumweru iminsi baye mike n'ine y'abasemineri y'abakozi b'Imana ijambo ry'Imana riravugwa ariko si Imana ye cyangwa se ijambo rye icyo kibazo kurya abantu bararya ariko barya ibiki barya ibiki rero hari ibintu nshimira Imana cyane nkuko natangiye mbivuga Imana ntabwo yadukijije gusa ngo iduhe ubugingo buhoraho aribyo byiringiro dushikamye kuko ibyo byiringiro nabyo bifite ishingiro ni rya jambo nyine ry'ukuri twamenye ryaduhaye kuba mu gakiza dushikamye dufite ibyiringiro bitanyeganyega ariko noneho hari n'ikindi Imana yatugiriyemo neza ni uyu mudendezo w'abana b'Imana dufite ubu buryohe twumva kumva nta bintu by'imitwaro bikuriho nta migozi yindi guhambiriye kumva uryoshye tu ariko uzi kuba witwa noneho reka tuve kuri abo ngabo badafite n'utwo tuntu twitwa intungamubiri intungamwuka se intungamwuka wenda ntazirimo abariya n'abandi ariko noneho hari abandi sasa bazi ubutumwa bwiza ndavuga ubutumwa bwiza nk'uko buvugwa cyangwa se mu magambo mu nyuguti hari abantu benshi hano hanze bazi ubutumwa bwiza wumvise avuga uti kabisa uyu azi ubutumwa bwiza kwinshi ariko noneho wamwegera kugira ngo mubane kugira ngo musabane ukumva afite ikindi kintu cy'icyuka kiremereye kimuvamo muri bwa butumwa bwiza hakavamo ikindi cyuka ikindi cyuka kiguheza umwuka nawe ntabwo mubizi ibyo ndi kuvuga ntabwo mubizi ubu mwene data Tadeyo azagira umwanya uhagije wo kubibasobanurira kugira ngo mubyumve neza kuko imyaka bimazemo bamukanda icyuka kikuniga kikagucinyiza ukabura ubuhumekero kandi uri mu butumwa bwiza murumva iki kintu ariko
iki kintu muracyumva. Ubutumwa bwiza nabwo muri kino gihe bwahindutse iturufu yo kwiyubaka cyangwa se kubaka ubwami bw'abantu, ariko mu izina rya Yesu. Kubera ko abantu rero bashaka Imana, nabo banyotewe kumva ijambo, banyotewe kumenya ukuri. Noneho bakumva umuntu uvuga ibintu bifatika mu byanditswe, kuvuga ati tubonye umuntu w'Imana kabisa, ariko ibeshye gereyo. Genda ubane nabo gato wumve sasa. Nukuri hari ubuzima bubishye kurenza ubwo mu madini asanzwe. Nangwa n'aya madini asanzwe kabisa harimo n'ubwinyagamburiro. Bashobora kuguhata nyine ayo mategeko, bakakwigisha ibintu kuvangavanga, ariko byibura ugataha ukaryama, ejo bwacyo ukajya mu kazi kawe, ubundi ukagaruka, wenda bakakwishyuza icyo cya 10 n'amaturo, ariko byibura uri mu kantu kameze nk'umutekano nyine mu mudendezo. Ariko noneho mu cyitwa ubutumwa bwiza, nta no kuryama, nta guhumeka, ni gupangira gahunda. Amasaha ya naya ugomba kuba urimo, nta kujenjeka, nta mwanya wo gupfusha ubusa. Kandi ibyo bagupakiza nta nyungu wowe bikuzanira, ahubwo birazanira inyungu nyir'ubwite. Urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane, birutwa no kutamenya ukuri aho kugira ngo ube mukuri, gucinyiza birutwa no kutakumenya kabisa. Hari ubuzima rero butandukanye abantu b'Imana bari kunyuramo, ariko Imana ishimwe kubera yuko twebwe hano Imana yaduciriye inzira y'amahoro, inzira y'umudendezo, inzira itunganye. Hano uzakubeshya azakubwira ko hari imitwaro twikoreza abantu. Hano nta mutwaro n'umwe twikoreza abantu, ariko ubundi tubikoreza umutwaro nkandi. Yesu yaje kubatura abantu, Yesu yaje kuruhura abantu, hanyuma twebwe tubikoreza imitwaro. Kandi twitwa abakozi ba Yesu. Ndababwiza ukuri, aho uyu mwene data avuye, ibi ngibi turimo hano, bisakirire kuriho ntibibaho. Ko hariya hari umukozi w'Imana umwe gusa, undi ni umusemuzi usemura icyo umukozi w'Imana avuze, kuva amateraniro atangiye kugeza arangiye, kuva ku itariki ya mbere z'ukwa mbere kugeza kuri 31 z'ukwa 12. Ni umukozi w'Imana uyu umwe uhagarara ku cyumweru gutya kumva, akababwira ibyo ababwira, ugataha. Nabo kandi si umwirabura. Ntabwo agomba kuba ari umwirabura. Umwirabura ni Mose wambaye Yesu. Ni Mose uvuga Yesu, ariko ari Mose. Mwebwe ntabwo mwabyumva ko mwabibayemo. Oya, ubundi birakaba mu Gatulika cyangwa bibe mu barokore bandi, ariko hano havuga ubutumwa bwiza. Bano bakubwira icyo Yesu yaje kutumarira, bakubwira urupfu no kuzuka bya Kristo, bakubwira ikintu cyitwa ubutumwa bwiza, ukuntu ari imbaraga y'Imana Yesu wizera wese gukizwa. Bakakubwira ukuntu abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho, bakakubwira ukuntu twavuye mu rupfu twageze mu bugingo. Ubutumwa kabisa bakabuva hejuru bakabumanuka neza, ariko byagera ku buzima sasa, bwa butumwa baguhaye bukagushyira mu bubata ku buryo nta bwinyagamburiro waba ugifite. Ntabwo mwabyumva, ni ibintu biriho, mwebwe murabyumva nk'amateka gusa, ariko ni ukuri.
hari abantu babipfiriyemo. Hari umupasitori umwe rwose nzi w'umunyarwanda ubu aba muri Kenya, amaze nk'imyaka irenga 20 ariko ni maskini kandi yarize lisansi nka zingahe, ariko ari aho ntazi aho ava ntazi aho ajya, ni igikoresho tu byaha yakora iki umugore n'abana ko babayeho ni ibyo no kuba muri gereza mbese. Rero Imana idufashe no ubu buntu twagiriwe ntitubupfushe ubusa. Amen. Abasigaye ni abakozi be, ntabwo yabita abashitani, ni abakozi kuko nawe afite shebuja, uwo shebuja nawe afite shebuja, biragenda bikagera kwa papa, uwo niwe nyiri ubutungane. Iryavuze n'iryo urumva ntawe bitaniye na Gatulika n'ubundi. Hariya ugiye kwiga hari amashuri ya teoloji, genda ukiga kabisa ijambo akakwigisha icyaha icyo ari cyo, akakwigisha kwihana icyo ari cyo, agakiza icyo ari cyo bien neza kabisa ukabyumva neza. Ariko uramutse wibeshye ukavuga ibigambo nka bingahe utavuze nk'umukozi w'Imana, urumva ko wowe nta kintu uba wari wakira. Umushumba mukuru visionnaire, uko biva ahantu bikaza kugeza ku muzungu uri hano mu gihugu. Ikintu cyitwa teori tu, amagambo kabisa washimira Imana, ariko ntimubane. Nakubwire wigendere, ariko niwibeshya ngo urabana nawe aho ngaho uzicuza n'icyatumye mumenyana. Rero ndagira ngo basabe ni ukuri mu mbabazi z'Imana Data, ntimupfushe ubuntu bw'Imana ubusa. Hano twagiriwe ubuntu kandi ni ubuntu bugeretse ku bundi. Hano twisanzura buri wese akavuga ikimuri ku mutima, tugafashanya nka bene data, tukemerana nka bene data, tugahuriza ku kintu kimwe gusa cyo gushyira izina ry'Umwami wacu hejuru. Urumva atari umugisha udasanzwe? Twese hano buri muntu wese areba Yesu, avuga Yesu, mbese twese niba dutumbereye Yesu gusa, twumva ikibazo kizavaye hagati yacu. Ariko ninshaka kuguhindura amaso mumperekeze, amaso yawe yiyerekezeho, noneho Venuste nawe akaba ariyo plan afite, ayicaye nawe akaba ashaka nawe ko yagira amaso ahindura kugira ngo amurebe. Eric nawe akaba yapimye abantu, nabo arabakururira hehe ahangaha. Ni ryari tuzumvikana? Ni ryari? Izo nzoka zizawe séparation des sections. Ngiki kintu tuzize, dupfuye ikintu kimwe gusa. Abana b'Imana umwanzi yarabarangaje, abaha ikintu gisa naho hari icy'ukuri, ariko kandi agisigaho kanu k'isumu, icyo bita poison, cadeau empoisonné. Cadeau empoisonné, kabazi neza ko ukunda akaboga, bakakukarangira neza akaboga, ko barahiza bagasigaho akantu gatuma nukarya kagera mu nda kakahinduka ikibazo. Rero Imana idufashe vraiment, idufashe ubu buntu itubupfushe ubusa. Hano dutanga umudendezo, murabizi ntawe twima ijambo, ariko ejo hashobora kuza umuntu akatuvangira muri wa mudendezo, nanone akazanamo icyo bita desordre. Umudendezo na desordre mwumva hari aho bihuriye? Wapi aho bihuriye? Umudendezo w'abana b'Imana ni umudendezo mu buryo bw'umwuka.
wuzuye ubugwaneza n'urukundo, kandi intego ni imwe muri uwo mudendezo, ni ugukorera umwami, ni uguhimbaza umwami, ni ugushaka icyubahiro cyose kugira ngo kigarukire umwami. Aha rero nta ntambara zishobora kuhavuka. Ariko waza afite indi ndoro, waza afite ikindi kintu agamije, ndababwiza ukuri, ashobora kubacishamo amaso hano agakereye ikintu. Hari abantu bagiye batuzamo gutya bagaprofita nyine muri uwo mudendezo wacu n'iki. Ariko wenda twasohoka bakareba nka muzehe bati muzehe Imana yari yakunyoboyeho, wenda mfite ikibazo n'iki. Urabona, ndababwiza ukuri, kandi ibi bintu yaboneka ni ukubireba neza, uretse nzagasobanurira neza ubutaha, ntabwo ari ryo somo. Ariko hari abantu bakoroze bene data ahangaha, ntabwo tuzi aho bari, ariko icyo basize babivuze nyine nacyo cyaduhaye isomo. Nuza hano rero ntuzanwe n'ikindi kintu, nturebe Ngarambe, nturebe Venusti, nturebe Erike, ijambo rya Kristo. Kandi ijambo ritaguha umudendezo, noneho ngo rikujugunye mu maboko ya Kristo, vrema iryo jambo ntukaryakire n'umutima. Ibyo byumva gutyo wigenza, okay, murakoze kabisa ndabyumvise, ariko ikirenzeho wapi? Ka gasambusa nyine kaba kari mu musenyi, cyo kumira ukabanza ugashyira agasenyi iruhande. Imana idufashe rero muri uwo mudendezo w'abana b'Imana, mureke dukomeze dusangire ibyiza Imana yaduteganyirije uyu munsi. Imana ibamugisha rero abashyitsi bacu, ubu ntimukiri abashyitsi, muri abasangwa, umwanya ni uwawe. Niba wumva hari ikintu Imana iguhaye mu mutima kabisa, ukumva ko ari Imana iguhase kuvuga, kandi ikintu kigamije kubaka. None mu idini nanone harimo ikintu cyo gushaka, muzi mwambone, mwambone, mu idini habamo mwambone, ariko hano uwo mwuka turawamaganye mu izina rya Yesu. Ntabwo dushaka kukubona, turashaka kubona Yesu. Ntabwo dushaka kumva wowe, turashaka kumva Yesu. Kabisa munyemerere, ntihagire umuntu ushukwa n'umwanzi cyangwa se na kamere ye ngo ashake kugaragara. Nushaka kugaragara, hari umumisiyoneri witwaga Yasaba wo muri Kongo, rero watubwiraga ku byerekeranye n'abana b'abakobwa, ukuntu abana b'abakobwa bakunze kwishyira imbere, gushaka nyine kwigaragaza. Ati noneho ugasanga umwana w'umukobwa ari kuzamura umutwe nyine kugira ngo bamubone. Ati burya rero iyo ushatse kwigaragaza, ati iyo uzamuye umutwe gutya, ati bahera ko babona akanoga, iriya akabindi, iriya muri Kongo bakita akanoga. Akanoga ni nk'icyungo kimwe kizamutse gutya, muzi icyungo? Kabindi murakaza, ariko kamwe katetse cyane kahindutse umukara, akabye washaka kugira utya ngo bakubone, bakabona akabye bakareba hirya. Mu madini hano hirya no hino buri muntu agashaka kuba kanaka, urabandi ese n'ubandi kanaka, Yesu warabandi. Hano mwami ni Kristo, nuvuga uvuge Kristo. Ibyo ukora byose ubikora uhaswe n'urukundo rwa Kristo, ugamije kubaka bene data, ugamije kubaka ubwami bw'Imana. Amen. Hano rero unibeshya ariko ukazana ibyawe hano, abana baragutahura vuba sana, bati hariya uyu arapototse kweli. Hano tubivugire Yesu, birahagije kandi biraryoha. Iyo tuvuze Yesu hano, tugahimbaza Yesu, tukavuga Yesu, ubundi icyo utazi ukabaza, hano turabaza. Ntabwo tukubwira ibintu ngo hanyuma ugutwara utyo. Niba utumvise urabaza.
ya Imana ibagire neza umuyobozi wa gahunda komereza urumva nta zindi protokole zihari uwumva hari icyo mbigana nacyo mu mutima telefone ngiyi aze adusangize akarimbo se mwaducishirizaho nawe uretse kakera ntange ka komande mu emi uri he emi ngwino hano kwanza hano hari abaririmbyi bapfushije impano yabo gusa Haleluya. Turirimba indirimbo ya 19 kuvuga ngo ijuru ryawe Mana riraguhimbaza. Hano ndo basabye indirimbo ubuntu bw'Imana butangaje. Abari duheraho kangaya ubuntu bw'Imana butangaje niko ibogamuyeho imigozi yavuye se kuki yavuye kugushaka kw'Imana yonyine yamuhoye yavuye kuki yavuye se kuki yavuye kugushaka kw'Imana yonyine yamuhoye Yesu
Ijuru ryawe Mana riraguhimbaza, ushimwa n'ikirere n'imirimo byose, wishima ubudasiba ku manywa na nijoro, icyubahiro cyawe n'ubwenge n'ubuntu bishima, wishima ubudasiba ku manywa na nijoro, icyubahiro cyawe n'ubwenge n'ubuntu. Izuba ryawe, izuba ryawe Mana, hamwe n'inyenyeri, n'ukwezi nako, n'ukwezi nako byose biraguhimbaza, bibwiriza amahanga
amina amina. So reka dufate uyu mwanya rero twiyegereze buri wese kaze umuntu ufite icyo yumva kibyiga umutima we yadusangiza kugira ngo turusheho kuruhuka twese. Tugerageze gucunguza uburyo umwete kuko ndabona yuko hano hari abantu benshi bashaka kuba bavuga, so tugerageze gusangira iyo minota neza ducurane. Estashimwe nanjye shima mu gitondo n'ibindi cy'iteraniro kugira ngo nanjye nsangire muri data y'umudendezo gize Imana yateguriye. Rero nanjye gatinze ijambo ry'Imana kandi bakurereho iminsi soma icyo nizemo kandi pasiteri Ndika tubwiye yaravuze ngo dusome ijambo ry'Imana tuzajya tureba ibibazo cyo twizemo. Rero mu abakare twese icyo bitandatu wa 10 kugera 18 uwinjira gusoma gusoma bisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Nuko rero utwara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambare gukiranuka nk'icuma gikingira igituza, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro mubiteguza, kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumurira. Mwakira agakiza k'ab'ingofero, mwakira inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana, musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo ugumye rwose kuba maso musabira abera bose. Amen. Soma itangiriro 12:11. Undi abareba itangiriro 49:9 10. Undi arebe Samuel wa mbere 17:34 37. Itangiriro 32:11. Itangiriro ku mbabazi zose n'umurava wawe wose wagiriye umugaragu wawe sinari nkwiriye guhabwaho n'ubyoroheje hanyuma y'ibindi, kuko nambutse Yorodani iyi mfite inkoni isa none inkoni nsa none mpindutse imitwe ibiri. Itangiriro 49 igice nyine umurongo wa 9 n'uwa 10. Umurongo wa 9 n'uwa 10. Yuda ni icyana cy'intare, urazamutse mwana wanjye uvuye mu muhigo, yunamye abunda nk'intare, kandi nk'intare y'ingore ninde wayivumbura? Inkoni y'ubwami ntizava kuri Yuda,
inkoni y'ubutware ntizaba hagati y'ibirenge bye nyirayo ataraza. Uwo niwe amahanga azumvira. Amen. Dusome Samweli wa mbere ibice 17 mirongo 34 mirongo 37. Samweli wa mbere ibice 17 mirongo 34 mirongo 37. Dawidi asubiza Sawuli ati, umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu zigakura umwana w'intare mu mukumbi, narahubukaga nkayikubita nkayiwambura mu kanwa kayo, yamvumbukana nkayicakira akananwa nkayivutagura nkayica. Nuko ubwo umugaragu wawe yishe intare n'idubu, uwo Mufilisitiya utakebwe azapfa kimwe nk'imwe muri zo, kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho. Noneho dusome Kuva ibice 7 umurongo wa 17 n'uwa 18. Kuva ibice 7 umurongo wa 17 n'uwa 18. Uwiteka aravuze ngo, iki nicyo kizakumenyesha ko ari Uwiteka, dore ngiye gukubitisha amazi y'uruzi inkoni nitwaje, ahinduke amaraso. Amafi yo mu ruzi apfe, uruzi runuke, Abanyegiputa babihirwe n'amazi yo mu ruzi. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni uti, jyana inkoni witwaje urambike ukuboko kwawe hejuru y'amazi yo muri Egiputa, ku nzuzi zabo no ku migende y'amazi yabo no ku bidendezi byabo, naho amazi aretse hose ahinduke amaraso. Kandi mu gihugu cya Egiputa hose hari bube amaraso mu mivure y'ibiti no mu bindi by'amabuye Rero tusomye amagambo menshi, ariko ntabwo ndi burenda gerageza gucishiriza no kumuvandimwe atubwiye, kugira ngo n'abandi babone umwanya wo kugira icyo nshaka cyangwa se icyo nizemo hano. Mwakomeje kumvamo amagambo agaruka. Cya mbere twasomye hano mu Efeso uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana. Noneho mwakomeje kumvamo inkoni igaruka, kandi mwumvisemo n'intare. Ayo magambo twayumvise arimo, ni ukuvuga ngo izi ntwaro twahawe tugomba kwambara, iyo urebye neza usanga n'abavandimwe bariya Mose ahereye hano kuri Yakobo ahunga yambukaga kujya mu buhungiro, yambutse yitwaje intwaro yitwa inkoni. Noneho mu gice cya 49 arimo ahanura abana be ababwira ko bizagenda. Hano igice cyose cya 49 uhereye hejuru yari yuzuye umwuka, ariko ahanurira abana be ababwira uko bizagenda. Ahera kuri Rubeni imfura ye, aramanuka Banafitali na Basimiyoni. None ageze kuri Yuda aramubwira ngo, Yuda wowe ndakureba nkabona intare, kandi ndabona ubunze, kandi ubukana bwawe bumeze nk'ubw'icyana cy'intare ariko cy'ingore. Kandi noneho hari inkoni y'ubutware ntago izava hagati y'ibirenge byawe nyirayo ataraza. Iyi nkoni mu bundi buryo nawe yari yayambukanye ubwo yahungaga ari n'umusore ataragira ababana. Ni intwaro rero yari afite. Hanyuma Mose nawe yari afite intwaro inkoni y'ubutware, ariko kandi ikaba n'intwaro. Ni Imana yamubwiye ngo iyo nkoni, mbese muri make bari biteguye gukoresha izi ntwaro nk'uko bumvira Imana, nk'uko Imana yabibabwiraga.
kandi niko banabigenje na Dawidi nawe yari maso, yari umushumba kandi yari afite intwaro, yari afite inkoni, yiteguraga neza buri gihe acunze aho umwanzi aturuka. Umwanzi ntawe uri intare zaturukaga, ubwo yabaga aragiye amatungo yabaga yiteguye gukoresha intwaro Imana yamuhaye, kandi izi ntwaro zari special, ntabwo ari inkoni zisanzwe. Nubwo bitwa ko ari inkoni, ariko mu by'ukuri nta nkoni ibaho wakubita amazi ngo ahinduke amaraso, nta n'inkoni ibaho wapfa kujugunya hasi, kurambika hasi ngo ihinduke. Nta shyamba ryo ribaho ricibwamo bene iyo nkoni. Ni ukuvuga ngo iyi nkoni nyine mu bundi busobanuro bwayo, njyewe uko nabyumvaga niga, numvise ko iyi nkoni kwanza ni Kristo ubwe, ni Kristo nyirizina. Nubwo hano Yakobo yabwiye ahanurira Yuda, abana yarababwiye ngo Yuda wowe nubwo ndabona uri intare wowe, kandi ufite n'inkoni y'ubutware nk'umwana wanjye, ariko hari nyirayo uzaza. Iyo nkoni rero ntabwo izava hagati y'ibirenge byawe nyirayo ataraza, ariko ubundi nubwo uvuga ngo ni nyirayo, ni nawe hubye. Iyo nkoni cyitwa ko ari nyirayo, ariko ubundi niwe sinzi niba ndi gushobora kubiweyo, ariko namwe muri gutuma ufite umwuka ni byose. Ni hano rero niho naho mu Efeso Pawulo yandikira Abefeso arababwiye ngo twambare noneho sasa ubwo tumaze kwizera no gukiza tubaye abana b'Imana, twambarire urugamba. Ubundi buryo twakwibaza se urugamba twambarira ni uruhe, ni urw'iki? Ese ubundi abasirikare hano iyo wumva izi ntwaro wumva mwambare intwaro zose, ndetse ngo mukwete mwambare hejuru kasike militaire ngo nagakiza kacu. Noneho wajya kumenya ngo wajya kuvuga ngo ese agakiza kasike militaire yacu twebwe bakijijwe ngo nagakiza. Agakiza ni iki ubundi? Iyo usomye muri Luka igice cya 27 ntumva neza agakiza ngo no kumenyesha abantu be iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha. Ntawe utubara ibyaha rero n'ubundi ni Kristo. Wareba hariya ngo mukenyeye ukuri muri Yohana ejo bundi Papa Gustave niwe bitubwiye, ariso dusobanurira neza muri Yohana ibice 14 yatuye dusobanurira neza ukuntu Kristo ari we kuri, handitsemo Kristo ngiye kuri n'inzira n'ubugingo buhoraho. Wasanga hano ngo bote za gisirikare zacu zo mu byo bw'umwuka ngo ubutumwa bwiza tugenda tuvuga. Ubutumwa bwiza nk'uko pasiteri yavuze bivuga, nta kindi bivuga ni Kristo nyirizina. Noneho mu ijambo nimwe ajya kumva ngo mwambare intwaro zose z'Imana, twambare ubwo ni Kristo nyine. Ni nawe bariya bari bafite, ni nawe Mose yari afite ubwo yakubitaga amazi, niyo yakubisiwe, hari ngo niwakubitibuye agamo amazi ameze nka Nyabarongo, aryo ntayibaho ni Kristo. Muri make rero tugomba kwambara nyine ni ngibi nanjye nasomye numva ndishimira abandi tuzabisanya n'abavandimwe. Imana ishimwe ntabwo Haleluya. Ndumva nishimye ubw'ubutumwa bwiza. Kinshimishije nuko nanjye nakiriye muri iki gitabo cya Bibiliya, kuko nkinjira mu idini nakirasiwemo, hanyuma n'umwambi wawukuriramo muri iki gitabo. Narasiwe muri iki gitabo, hanyuma nkirira niho narasiwe nyine. Shima Imana rero iyo numvishe narakize, nkumva nguwe neza, nkumva nta bikimpagarika umutima, nkumva sincirwa urubanza, nkumva umunezero muri ngewe, nkumva sinirukanka ngo korarira irampana ibihano, nkumva sinirukanka ngo ibibazo ngo biravutse n'iki byose. Banumva nguwe neza, ndi mu mudendezo w'abana b'Imana, nkumva nguwe neza. Mbese muririmbyi yararimbye ngo sinzibagirwa igihe nakizwa. Ubwo Yesu yinjiraga muri ibyo bintu ntabwo ushobora kwibagirana mu mateka. Niyo mpamvu rero ari ibintu ubuziranyeho na Yesu igihe wakizwaga, ntabwo wabyibagirwa. Rero igihe mbese bagukuriragaho ibya mitwaro, erega gukizwa ni ugukurwaho imitwaro yose. Ari imitwaro y'ibyaha, hari imitwaro abanyedini baguhekeshaga, niko gukizwa.
byose ukabikizwa nta na kimwe usigara. Ubwo rero Yesu yaza wenda kudukiza ibyaha ariko akadusigira imitwaro y'idini ntacyo ari kuba tumari kuko n'ubundi twari kuba turuha nta kundi. Ariko ndashima Imana ko yadukijije imitwaro y'ibyaha n'imitwaro y'idini. Yadutuye imitwaro yaduhetamije kandi tugenda twebwe mu idini twarakaririmbaga tugahamiriza reka amavumba agatumuka ariko tutazi ikirimo aho ngaho ikibitsemo ntabwo twari tukizi ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye. aho uzi kuba uririmba indirimbo ngo yagutuye umutwaro kandi wikoreye kuririmba ngo yadutuye imitwaro kandi ibitugu byahetana mbese unaniwe kabisa ubwoba ariko ngo yagutuye ikize ko ntabyo yagutuye ntitwabisobanukirwaga rero twari tumeze nk'iriya nkoni y'Etiyopiya niyo yasomega ibyanditswe ariko itumva ibyo ari byo. natwe rero twaririmbye indirimbo nyinshi tunyura no mu magambo menshi ya Bibiliya ariko tutayumva. ariko igihe kimwe nyine nababwiye ko bari baraturashe nyine mu bitekerezo noneho Bibiliya nanone idukiriza nanone mu bitekerezo tumenya ko n'ubundi Yesu atazanywe no kuduhekesha ibintu ahubwo yaje kudutura. Dusome hano muri Yeremiya ibice 17 umurongo wa 5 uravuga ngo Yeremiya 17 umurongo wa 5 uku ni ko Uwiteka avuga ati havumwe umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye mu mutima we akimura Uwiteka azaba ameze nk'inkokore yo mu butayu kandi icyiza ni cyiza ntazakibona. Icyiza ni cyiza icyiza ni cyiza icyiza ni cyiza icyiza ni cyiza icyiza nyine ni cyiza ntazakibona. icyiza ntazakibona ntabwo ari icyiza icyiza ni icyiza ni cyiza ntazakibona. icyiza ntazakibona. azaba ameze nk'inkokore yo mu butayu kandi icyiza ni cyiza ntazakibona ahubwo azatura ku gasi ko mu butayu mu gihugu cy'ubukuna kidatuwemo. hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro. hasi hari n'andi magambo meza ukomeje agaragaza ko uwo muntu nyine azaba ameze nk'umuzi washoye umugezi. aha rero aha rero uyu muntu wizera undi muntu ni Yeremiya wabihanuraga ariko nubwo yabihanuye nawe ntiyari muzima. none se we ntiyari umuntu? none se we yari uwo kwizera? bishoboka. ubu twese uko turi aha turi abantu nta muntu wakwizera undi. Bibiliya rero iratubwiye ngo havumwe umuntu wizera undi muntu akishima amaboko ye. ni ukuvuga ngo mu muntu kuko atabonerwamo agakiza ntabwo wamwizera. icyakora wamwizera wenda uvuga uti mugurije amafaranga 1000 abantu barizera nawe ukaba wamusiga hariya muri botike kuko umuzi nyine ko ari ingeso nziza wenda ukamusiga muti ntari bukoremo. ibyo rero ni iby'abantu. Bibiliya rero yerekana ko hahirwa umuntu wizera Uwiteka nawe akamubera
ibyiringiro ngo bazahwana n'igiti cyatewe mu mugezi gishora umuzi wacyo ngo ntikizatinya umwaka wacanwemo amapfa ngo ahubwo kizahorana itoto. Abantu rero bamajije kwizera Uwiteka, abantu bamajije kwizera Yesu, reka mvuge Yesu kuko hari igihe abantu bavuga Uwiteka ariko badasobanuye nyine Uwiteka uwo ari we, kuko Uwiteka Pawulo yaramuhamije aravuga ngo kandi indimi zose zihamye yuko Yesu Kristo ari Uwiteka. Ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana rero ishimwe. Ni ukuvuga ngo umuntu wizera Uwiteka ahorana itoto. Mbese ariko mu byerekeranye n'iby'ubugingo buhoraho, niba wumva nta toto ufite, ufite ikibazo. Ufite ikibazo rwose. Mwidini barambwiye ngo ureba yose amavuta y'Imana ngo ataramuvuye ndabaza. Babaze amavuta y'Imana areberwa ahangaha muri aya maso ya Joseph atareba neza, n'iyi sura itari nziza, niho amavuta y'Imana areberwa. Ariko uri wavaka miliyoni buriya babonye nambaye agacongo keza bakabona mbese nakubisemo. Mbese burya abantu benshi bajya mu madini bajyanye imyenda, benshi ni imyenda tu. Bamubona ati none Uwiteka yaragusize kabisa. Nkuberike rwose urabona ukuntu uhagaze. Nanjye rero bavuga ko nta mavuta nagira kubera ko ufite inyatsi. Yego afite karani. Wowe niba ebana wowe kabisa ufite karani ukwiye gukorerwa deliverance. Ariko ntaho bihuriye. Umuntu wizera Uwiteka ameze nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi, kandi icyo giti kigashorera imizi. Nubwo cyaba kiri mu ishyamba cyonyine ariko cyarashoye umuzi mu mugezi, kiravoma. Aba barambwiraga ngo ubwo se ngo uzaba wenyine kugeza ryari? Uvuye muri sosiyete, ngo sosiyete ivuye sosiyete ngo nupfa ngo uzahambwa nani. Ariko kumva rero ndababara cyane, kumva ndababara nk'ibyo bintu umuntu arimo abivuga. Wowe ufite na confidence kumva nyine uzashyingurwa nande, bizagenda bite, bizakorwa azakureka ibona ikibazo kireba wapfuye. Kumva naririmba yandirimba ivuga ngo sinteze gucogozwa n'incamugongo, abazimbwira nibo bazaba. Niyo mpamvu kitazatinyisha icyo gitinya se ngo nzashingurwa. Niba utinya ngo nzashingurwa ntabwo uteyemo kabisa. Uzashingurwa n'urubyo ari ibintu byakwiye. Ibyo ntibikureba. Reka mubwire umuntu uvuga ngo azashingurwa atuye ku gasi kabisa. Ni ku gasi kubera ko icyiza ni cyiza ntazakimenya. Uwo muntu ucyumvamo mbese ko umuntu runaka azamukorera ibintu mu buryo bwa mwuka, mbese azamubatura mu buryo bwa mwuka, azamukorera ibintu, uwo muntu atuye ku gasi rwose kubera ko arimo arishima amaboko y'undi muntu. Ariko twebwe icyiza duhora tukibona kubera ko aho dutuye ni mu cyiza. Imana nishimye. Ndashimira Imana ko turi abana b'Imana. Nk'ubu ngubu murabona ko nje none hari utuntu abanje kunyuramo, ubu yaba ari mu idini bari gutangira ati Yosefu amajiko niba kuko nk'izi saha yinjiriye nawe uri rwose
wagombaga no gufata kuri mikoro. Ntabwo nagomba kwifata, ntanagira n'isoni zo kwikora kuko baragira ngo iki ntabwo wejeje, ariko turi abana kandi abana ze nshobora kunyura hariya hakererwa. Ntabwo rero ubutumwa bwiza ni ukudahagarara hejuru, ni ukudagira imitwaro uhetse, kuko hano nta mitwaro duhetse. Waza saa 7 iteraniro rirangiye, waza mu gitondo